Muraho, muraho bantu banjye. Rero mumbabarire, mumbabarire pe, ngiye kubabwira iyi nkuru ntari nanakuramo imyenda. Urabona nibwo ngera muri ghetto, urabona nicaye hano, ariko si ukubabeshya, nkigera aha ngaha ngiye kubabwira inkuru. Nateze amatwi ndenga ku cyapa nari kuviramo. Abantu bagenda bavuga inkuru mu modoka, turabasabye mujye mwihangana, byibura mube muzi ko muri bugere aho imodoka irangira kugira ngo umuntu ababaze. Mumbabarire, nteze imodoka mva Nyabugogo ngiye i Kagugu, nari kuviramo aho bita ku Kibanza, manukana n'umumama. Tugeze ku Kinamba adukubita story, atubwira ukuntu hari umukobwa w'inshuti ye watereswe n'umunyonzi. Ati byari bivuye ku ki? Umunyonzi akasa imbere y'imodoka hariya ku Kinamba. Murabona ukuntu ari umuhanda munini, yaturukaga mu Gakinjiro ajya nawe hirya ku kiraro cyo ku Kinamba hirya. Natwe twakataga dushaka kujya kuri kugira ngo dufate uriya muhanda wo ku Rwibutso. Arangije arati: "Reba nkuriya munyonzi kweri." Ati: "Sinashaka umugabo w'umunyonzi." Ndetse kubera ikimeri ko abanyonzi mbona baba bari guhiga ngo babeho? Ati: "Hoya." Ati: "Reba nka buriya." Ati noneho, ati: "Hari umukobwa w'inshuti yanjye utetwa n'umunyonzi." Tukagira inkuru, atubwira inkuru, atubwira inkuru, atubwira ukuntu yiyemera, akabwira agateta umukobwa ngo umukobwa mwiza wiga hano ruguru kuri cya kigo cya hano ruguru hano bita ngo Uyerika, ngo mwiza urimo wiga mu mategeko. Ewana, ngo barateretana, barakundana, ariko umukobwa ngo akaba yarabwiye umuhungu ko ari isugi. Umuhungu nawe akakanyonga, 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 ati: "Shatse icyo byagera kose nzarya umukobwa w'isugi." Noneho umukobwa akamwima. Uko kumwima rero, umukobwa ngo aza kugisha inama ya mama, ati: "Si uko umuhungu ntereta namwimye, nkamubwira ko ndi isugi, none kandi nkaba numva ngiye gutsindwa," ati: "n'undi ndamwima nkajya guha abandi," ati: "Njyewe rero ndashaka kuzakora deal nkazajya kumuha, ariko nzabigenze nte?" Ngo mama aramubwira ati ngo hari ukuntu ngo ugira utya ngo ugahengeka itako. Ariko ni story mama yatubwiraga mu modoka, ariko yari story iryoshye, yari story iryoshye mara, yari story iryoshye. Mwumve ngo nabereho twagiye, ndenga icyapa cya mbere, ndenga icya kabiri, sha umama avamo, sha avuyemo nanjye mvamo. Arangije avamo ari kumwe na ahita haza abana be kumutwaza utuntu yari avanye Nyabugogo. Nari kuviramo ku Kibanza, none iyi story itararangira simvamo, ndamukurikira, ndamukurikira, turagenda tugera ku cyapa cyo ku murenge, sinavamo, ndamukurikira, turagenda tugera ku cyapa cyo kuri Beretwari, sinavamo, ndamukurikira, turagenda tugeze ku cyapa cyo hirya, sha abavuyemo, sha nanjye mba mvuyemo. Noneho cyapa cyo hirya yo kuba masera abavuyemo, nanjye mvamo. Ariko iyo story yari iryoshye, ukuntu umukobwa yagiye kugisha inama abandi bamama, ngo ni ngo hari ukuntu ngo umukinga itako gutya, noneho yakubitaho ngo akumva birakomeye, ngo nyine ngo agahita yumva ko nyine ari byo, ngo ariko ngo hari igihe ngo urikinga, ngo yarikinga, ngo yakubitaho, ngo nimba warabimenyereye, ngo ugasa nk'ugira ngo ajyemo neza, yajyamo neza nyine urumva nyine bihita bibaho. Ngo ariko ngo hari abamama batanga umuti, bamwemera ko hari ahantu ngo batanga umuti ngo nyine utuma byegerana, ubusugi bukagaruka. Umukobwa aba avuze ko ngo azajyayo, noneho ngo ajya gufata uwo muti. Ngo hari abakecuru bawutanga b'Abatanzaniya baba muri zino nce za hano hakurya za Kagugu. Umukobwa wawe ngo abagiyeyo, ajya gufata umuti. Ukwezi, icyumweru cya mbere arakirenza, icya kabiri arakirenza. Noneho ikintu cyari yari ageze hari inkuru iryoshye. Arangije umukobwa ahamagara umusore, ati: "Rero chéri, uzaze noneho ngo bya bindi wambwiraga, ngo nyine ngo nanze ngo ndumva ngo nshaka nanjye kuzaguha, ngo ariko ngo ntuzambabaze, ngo umenye ko ari ubwa mbere nzaba ngiye kubikora." Ubwo baba baragize, baba bariteguye. Ukuntu ngo bazahura, bapanga ukuntu bazahura n'umunsi wo guhura rwose, ngo byari bimaze barabitegura ukuntu bazahura. Noneho umukobwa ngo ahamagara umukobwa ati: "Rero reka tuza." Umuhungu ahamagara umukobwa: "Reka tuzahure ku wa gatandatu, nzaba naruhutse, ngo meze neza, ngo nzanateka ngo ibiryo ukunda, ngo waryo ngo ukunda ibihe, ngo nzaze ngo nkwakire rwose, ngo nta kibazo." Ubwo ari we wabyemeye, ngo nanze kugora nyine. Urumva umukobwa, umuhungu yari teretse umukobwa, akamubwira ati: "Ngenda isugi sinaguha, ngo nzaguha uko twabanye," ngo cyangwa se ngo nyine ngo hari ukuntu ngo umaze kunyereka geste, ngo yenda impeta nayambaye se, twavuye ku murenge se, ngo nyine ngo niho nzaguha, kugira ngo nyine tubikore, ngo ntabwo naguha ngo gutyo gusa, ngo nzabanza, ngo ntabwo naguha. None urumva umutipe bamaze kumuha gahunda y'ukuntu noneho bishobora gucamo. Urumva umutipe yiteguye, aravuga ati: "Noneho nzanamutekera bya fresh, ibiryo bizamuryohera." Noneho bapanze ku wa gatandatu kuzahura. Noneho sha, ikintu cyambabaje, yari atangiye kutubwira ko ku wa gatandatu ariho bazamusura, abakomanze ku cyapa ngo shofe, ngo ndavamo. Nanjye nahise mvamo ndagaruka. Ibaze kuva masera hirya iriya, nkaza nkagaruka beretwari, nkazamuka ku murenge. Gusa nageze ku murenge ntambikamo hirya, ko ni muri ya karitsiye yo hino gutyo, umuntu agana kuri Yerika. Mana, navuze nti: "Wa mama we, niwumva iyi nkuru uzambabarire umpamagare, kuko ujya ugiye amatsiko ari menshi rwose." Mujye mwihangana basi, nutangira story utari buyirangize vuba, uzayivuge irangire, cyangwa se ubwe shoferi ahagarare, story yose uyirangize, kuko irambabaje iyi story, irambabaje. Wa mubyeyi, urambabaje. Iyi story ndayishaka cyane kuzayumva yose. Basi reka nguhe nimero yanjye: 0788 299 351. Rwose nzaza uyimbwire yose, nyibwire abakunzi banjye. Murakoze. Nihagira n'umuntu umumenya neza, azamumbwirire uwo mama, ampamagare duhane neza iyo story, nyibabwire abakunzi banjye, kuko iyi story ni iya mbere. Ngiye kujya njya muri bisi nshaka story z'abantu, nza nzibabwira. Uyu munsi wa none story ngiye kujya mpera ruhande mbashakira story, ariko umuntu uzi ko tuzatangirana bisi, turi mu rugero rwa bisi, story akaba atari buyirangize, ambabarire ntazongere kuvamo story itarangiye. Murakoze cyane, ndabakunda. Story ngiye kujya zibashakire, ngiye kujya ntega mve Nyabugogo njye ku Ruyenzi, mve ku Ruyenzi njye Nyabyondo, njye ahantu hose haba abantu bazi kuvuga story, cyane cyane n'abantu muzi ahantu haboneka story nyinshi. Muhandanye nk'abantu bava Nyabugogo bajya Remera, bava Nyabugogo bajya i Kanombe, bava Nyabugogo bajya i Kabuga, ahantu haba story nyinshi muhandangire. Nihe wenda azaba ari mu ntara, ariko buriya mu ntara si we yajya irangira. Nk'umuntu afite story yo kuva Nyabugogo tugiye i Rusizi, aho hantu havamo story iryoshye kandi zajya zirangira zose. Aho ngaho muhandangire, mumbwire abantu bazi kuvuga story nyinshi, nzajye mbakurikira nzibazanire. Murakoze cyane.